reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibe byiza mwe bimwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro bya Sports and Art TV mbayikaze mu kiganiro cy'imikino cyano na ha byinshi tugiye kurebera hamwe byinshi byaranze impera z'icyumweru by'umwihariko kuri Derby El Clasico ya hano mu Rwanda ku mukino wahuje ekipe ya APR Football Club ndetse na ekipe ya Rayon Sport n'umukino byagaragara ko ekipe ya APR Football Club yari yasuye kandi niko byari biri n'ubwo umukino wakiniwe aho nubundi ubanza wakiniwe ekipe ya APR Football Club yakiriye ni match yagombaga guhuza ekipe ya Rayon Sport ndetse na ekipe ya APR ni mu mukino w'umunsi wa 24 wa shampiyona hari byinshi byabaye muri uyu mukino gusa agaganya muraza kunyihangana tubiganireho turebere hamwe bimwe mu byaranze uyu mukino gusa ari ingingo nza guha ikiganiro cyayo bwite by'umwihariko kubijyanye n'ibyagiye bigaragara yaba mu mukino ndetse na mbere iyo mukino but agakanya tugiye kwifashisha bimwe mu binyamakuru bigenda byandika inkuru zigiye zitandukanye turebe amanota bagiye batanga ku bakinnyi bamwe na bamwe nyuma yo kwitwa neza kuri Clasico bagatsinda umukino ndetse tuze no kugaruka kuri byinshi bitandukanye birimo abakinnyi ba ekipe ya APR Football Club bamaze kuba bagira mu ekipe y'igihugu uraza kumenya ngo ni bande batangiye umwiherero muri rusange ibyo byose n'ibyo tugiye kuba turebera hamwe muri iki kiganiro bakubwira byinshi bitandukanye ubuyobozi buratangaza iki nyuma y'umukino ibyo byose nibyo tugiye kuba turebera hamwe ndetse nabyo tugiye gukora muri iki kiganiro nitwa Janvier Mukama iyi ni Sports and Art TV icyo ngusaba no gukora subscribe kuri wowe uyikoze bwa mbere cyangwa se uhageze bwa mbere kugira ngo tuzongere gucikwa n'andi makuru ndetse n'izindi updates ziba azitandukanye nk'ikaze rero ntago tuza guhita dutinda twebwe turinjira mu mukino nyirizina tubanza turebera hamwe byinshi bigiye abitandukanye abakinnyi babaye impeccable abakinnyi bakoze ibitangaza byose birahari umukino watangiye ku isaha y'isa 9 ni nyuma yuko habanje kubazagarazagara birumvikana umukino benshi barimo amaze no kugura amatike bazi ku mukino uri saa 12 muri Kigali Press Stadium ndetse kuri mura saa 9 bimwe byatumye bamwe muri twe tutajya no kureba umukino turi muri stade biza kurangira nyine tuvuze ngo turawurebera ku mateleviziyo nago byakunze ko urumva akenshi abantu bafite akazi gatandukanye bituma zimwe muri gahunda z'abantu zipfa ariko niba umuntu yari afite gahunda yo kureba umukino hari yagombaga kureba kereka abantu bafite akazi kari irijanse nk'ako nanjye nkora kadasaba kuvuga ngo ni amasaha ya n'aya ngomba kuba ndiho is anytime ngomba kuba ndi mu kazi ubwo byatumye ntajya kureba umukino gusa kureba byonyine byamaye analize nyinshi cyane ku bwanjye ngomba kwikorera bityo amanota abakinnyi bagiye bahabwa iyo bagiye babona n'iby'ibinyamakuru bigiye bitandukanye bikomeye hano mu Rwanda byanditse bitanga amanota yiwe nabyo turaza kubyifashisha gusa abakunzi ba nyamukanagera mu kibuga kikasimitutu ubwo sindi niba turi buze kwibanda gusa turaza n'ubundi kuvuga mu mukino wose muri rusange football rating ku mukino wose ariko abakunzi ba nyamukanagera murabizi turaza gutinda ku bakinnyi ba ekipe ya APR turebe uwo bibye ninde impeccable ninde n'ubundi tubirebe so n'umukino n'ubundi byabaye gutyo amasaha arimurwa benshi baravuga bati ekipe ya APR Football Club niyo itumye amasaha yimurwa n'ibigenze gute muri interview mbere y'umukino bwa ni kuwa gatandatu ni kuwa kane nibwo APR atumiye abanyamakuru mu myitozo Thierry Frangin avuga ati nari kwishimira umukino woshya saa 12 ariko federation niyo tegura imikino nigira gute amasaha yaduhaye natwe niyo tugomba kugenderaho ntago tugomba kuba abandi cyangwa se ngo dutekereze nk'ibitari by'abandi twumve ko ari twebwe dushobora gukinira ko ayo masaha bayashyira hehe saa 9 ngo ni APR yabikoze no ibyo byose byabaye denied byarahakanywe ikindi byo tubivaho twinjira mu mukino uratangira ekipe ya APR n'ubundi yatangiye rusha ekipe ya Rayon Sport yaba mu bifanire yaba ati mpaka zaracitse ngira ngo namwe narabibonye rwose na n'ubu turacyabiganira mu bantu duhurira muri group ya Sports and Art TV turacyakeneye abandi bantu benshi ndaza ndashyira link ngira ngo link imwe no kuyibona muri description abantu bafollowing iyo link kugira ngo bajoining Sports and Art TV family turacyabura abantu benshi tuganira umupira turacyababura usanga abantu barimo dutuje namwe barimo batuyambaza Fazil abantu rwose ubwo Mbabate Yambo waseza Ward abantu mwese tubana muri group mwese ya Sports and Art TV family ndabasuhuje
Nizere ko mumeze neza cyane byo birumvikana nimwebwe muzu ubuzima bwa groupe bwa buri munsi by'umwari ku muntu nka tuyambaze Fazili ndetse na Zawad Fana wa APR Football Club ukomeye ubarizwa hano bita muri APR Football Club ku mutima ubwo abantu bamwegere nawe muri abantu bari muri Sports and Active Family bamwegere ababwire se APR FC ku mutima ikorite cyangwa se nawe niba nyumva neza ndabizi kari kunyumva aze gufata umwanya niba bishoboka asobanure ibijyanye na sports n'ibijyanye na APR FC ku mutima birumvikana ibikorwa byinshi bigenda bikorwa bakunzi ba APR bagakwiye gukora bakunzi ba APR bagakwiye kuba bari hamwe Zawadura ubyumva ubwo nawe uzagira ikindi kintu mbaza ubwo ubyo twavuganye wumve ko noneho uzagira ikintu mbaza ubwo nyine uraza kumbwira muri comment no muri sports and TV family group muraza guhita mubyumva neza umukino rero waje gutangira abafana ba APR Football Club bari benshi vuvuzera magana neza aguzwe tu amadarapo ibihumbi bitatu byaguzwe kugira ngo bahereze abakunzi ba ekipe ya APR Football Club bagaragaze guca impaka ibyo byose akaba ari byagezwemo uruhare n'ubuyobozi bwa ekipe ya APR Football Club by'umwihariko kuri kote y'abafana barangajwe imbere na coordinateur wabo Retired Colonel Geoffrey Kabagambe Salute ku bikorwa mugenda mukora by'umwihariko ku organize fan clubs ndetse n'abafana ba ekipe ya APR Football Club nitemo bakagenda bagaragaza ko ari byinshi bagakwiye gukora ikindi kijyanye bwo n'amafana abafana maka zaracitse ku bijyanye n'umufana n'umufara ingoma zarakwitwa gavuvuzera zigite zizimya ubwo abantu babyumve neza so abafana nibyo kotefo kuteye abafana ekipe ya birumvikana turabizi Rayon Sports itunga umuturage cyangwa se abafana benshi ariko ku munsi wo kwa gatandatu abakunzi ba ekipe ya APR Football Club kudeshapo mwarigaragaje ndetse na Thierry Froger yari yabibasabye niyo mugabo Claude yabibasabye nizere ko nawe yasubijwe ndetse arongana basaba ko no mu mikino iyindi kurikira mugomba kuzaba muhari kuri stade Iwan igikombe kikazatwarwa stade yuzuye dore ko ni imikino itatu yonyine tukayitsinda ubundi igikombe kigahita kizamurwa mu bindi birumvikana twebwe tugiye kubijyanye no gutanga amanota rero ubwo nago ngiye mu mukino igitego cya Clement ndetse n'igitego cya Ramadan n'iyibisi ni bimwe mu bitego byaje rwose hakiri kare igitego cya Clement navuga ko ari kimwe mu bitego byatse byinjira ekipe ya APR Football Club mu bijyanye na ritima y'umukino kugenda uyoboye muri classico nk'iriya n'ubundi igitego kimwe kibagiyagije ariko abakinnyi barimo Ramadan bakoze ibishoboka abayos twaza kuganira kuri byinshi bitandukanye ikipe ya Rayon Sports yatsinzwe na APR Football Club ibitego bibiri ku busa mu mukino w'umunsi 24 wa shampiyona wiswe ni ikipe umukino wo guca impaka wabereye kuri Kigali Pele Stadium ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatatu birumvikana ni kuwa gatandatu ibi Rayon Sports ikaba yarabikoze mu rwego rwo kwereka abakundwindikana ko abakunzi bayo ntaho bahuriye n'aba APR Football Club nyuma y'ibyatangajwe n'umuyobozi ikipe ingabo z'igihugu ko abafana b'ikipe yambara umukara n'umweru nyamukanagira aribo bitabira umupira kurusha abandi makipe mu Rwanda nubwo benshi mu makunzi umupira w'amaguru bahaga amahirwe ikipe ya APR Football Club kwizwa neza kuri derby ni bake batekerezaga ko abakunzi bayo bashobora kwigarurira Kigali Pele Stadium bakayita igisa nk'uko babikoze ku wa gatandatu aha byarangiye bisa naho bizasaba ibindi birenze derby ngo impaka zikibwe gusa twebwe tugiye kwibanda ku byaranze uyu mukino mu kibuga cy'icya cyangwa se kuri tapi ever ibitego bya Kremana n'ibizi Ramadan bwo ni ku rota ma 4 ndetse no 79 byo byatandukanyije amakipe yombi gusa muri rusange Rayon Sports niyo yihari umukino naho APR Football Club ibona amahirwe menshi ndetse anakomeye yo ugutsinda dore uko twaye cyangwa se abakinnyi bitwaye nyuma y'umukino dore kuri ekipe ya Rayon Sports APR turaza kwisorezaho Hadim Ndia yabonye amanota 4. Uyu munyezamu wari umaze iminsi yitwara neza mu bari mbashinzwe gukura Rayon Sports mu mukino hakiri kare nk'uko umutoza Julien Mete yabivuze igitego cya mbere yasohotse nabi ndetse yagiye agorwa n'imipira yahinduwe inyura imbere y'izamu bitandukanye n'uko benshi bari bamwiteze. Katurike gusobanura byinshi bitandukanye. Nsabimana Mabre yagize 6, Mitima Isa akagira 6, François Master, Sisi ya Match agira 5, Hakimu Bugingo agira amanota 3, Serumogo Ari Omar agira 4, Kanamugero agira amanota 7, Rashid Kalisa, Chidi Benz agira amanota 5, Kevin Muhira agira amanota 7, Tuyisenge Arsene Tuguma agira amanota 5, Charles Bare agira amanota 6, umutoza wa
Rayon Sport Julien Mete agira amanota 7. Tugiye kuri ekipe ya APR Football Club, mwibuke ikintu nababwiye dutangira cyangwa se muri introduction mbabwira nti uwo bahaye amanota make turaza kumukoza, turaza gushyira hayacu muri commentaire, ubwo birumvikana abakunzi mu nkurikiye muraza gushyiramo amanota yanyu. Pavel Nzira ni umunyezamu, bamuhaye amanota 8. Ndi kwifashisha ikinyamakuru igihe namwe mugende mu bisome. Bamuhaye amanota 8 ndetse bamwita retournade match. Iri ni ryo jambo abatoza bombi bagarutseho mu uko umupira uyu munyezamu wo muri Congo Brazzaville yakuyemo ariwo wabaye itandukaniro muri mukino, nta kosa na rimwe yakoze mu mukino ndetse aho ikipe yabaga imukino yayitabaga neza cyane. Ese Pavel Nzira amanota 8 nayo ngayo cyangwa yagakwiye kuba yarabonye 9 cyangwa se 10 no ni 10 ku 10 bitewe na save yakoze cyangwa se akabona 9 gusa? Kuri njyewe Pavel Nzira he was impeccable, he was impeccable, he was unbelievable. Njye namuha amanota 9 n'igice. Aho ngaho ni kuri side yanjye nka Janvier Mukama. Omborenga Fitina Omba Bebe yagize 6. Uburyo Rayon Sport yakinnye uyu mukino byatumye Omborenga Fitina atagaragara cyane mu butsatirize bwa APR Football Club nk'uko bisanzwe, gusa habuze gatunga atange assist ku munota wa nyuma. 6 namuha amanota 7 n'igice. Komborenga Fitina muri buryo buri defendings yakoze neza cyane, uruhande rwa bugingo akimo ntirwigeze rukora. Nije na Crema bamuhaye amanota 9. Benshi bavuga ko yagize amahirwe make yo kuza mu gihe ikipe y'u gifite ba myogero beza gusuye, niwe wavuga ko ahiga abandi mu gihugu. Uretse igitego yatsinze Crema niwe yakuraga imipira yose ya Rayon Sport yaganaga mu rugo rw'amahina, haba mu kirere ndetse no ku butaka. Ayeriyo duels, ground duels, angaha 9 ndayemera cyane, ntago nza no kuburana. Ubwo nizere ko turi kujyana. Yunus Nshimiyimana Ouattara yagize amanota 6. Uyu nguyu 6 abuze gatunga atanga igitego cyari gutuma Rayon Sport yishyura ariko agatabarwa na Pavel Nzira, gusa yagize umukino mwiza. Amanota 6 nayo kuri Ouattara rwose ntabwo kintu dupfa. Christian Ishimwe amanota 7 na 8 bitandukanye na Omborenga. Christian yagaragaje kenshi mu bikorwa byo gusatira na cyane ko ari we watanze umupira avuye mu gitego cya kabiri, abantu ntibabyiteho, niwe build up y'igitego niwe cyaturutse, kuko Serumo Gomari yagiye kwataka Christian afashe umupira yubura amaso areba ko ruboneka none ahagaze muri wa mwanya. Serumo Gomari yagakwiye kuba ahagazemo nibwo yatuhindiwe baro muri surface, Bakara ifunga neza hereza n'ibiza Ramadan. Amanota 7 ntago nayamuha, namuhereza amanota 8 n'igice. Nshimire Mari Ismaël Pichu gukina 6 bwa mbere binatamenyereye atari umukino we mu mwanya usanzwe, ukabona amanota ukaba yabanye amanota 7 ndetse akanitwa neza kuriya. Namanota 8 na yamuhereza ko igihe cyamuhaye amanota 7. Niyo mugabo Claude amanota 5 na amanota 6 nubwo akoze amakosa menshi byaje no kuvumuviramo guhabwa ikarita y'umuhondo nyuma yo gukora amakosa menshi, amakosa ne ni menshi cyane, nago ari amakosa yo kuvuga ngo ramuhereza amanota menshi cyane. Ni kapiteni nibyo. Sharaf Eldin Shibub Arabudrahman watangiye aririmbwa n'abafana bagitangira kwishyushya. Ndamureza yafite amanota 5 kongera amureza amanota 6 n'igice bitewe. Yego n'umukinnyi wa Nima Game gusa ntabwo yitwaye neza cyane, ntabwo debi yamuhiriye mu gihe Ramadan wa Musimba yahise aza gushimangira intsinzi. Ubwo Boss Kwito na Debaka yabonye amanota 6, Baka ko bamwibye. Baka yagakwiye kuba yabonye nk'amanota 8 ko yatanze umupira avuyemo igitego yakorwa bimwe na bimwe byagiye biteza amakosa menshi Rayon Sport. Nibyo Ruboneka Jean Bosco 8 impeccable, ntago nza kuburana ahangaha ni 8. Victor Mbaoma Victor Mbaoma 6 nayo ngayo ntabwo agaragaye cyane. Thierry Frogeur yahawe amanota 5 gusa ngiye nago na amanota 5 n'amanota 7 ku ekipe yipanze neza mu buryo buri tactic ari yari yabashije kwiga ekipe ya Rayon Sport yari yayimenye. Bwo abasimbura ni Ramadan n'ibizi, ndamureza amanota 7 n'igice kuko nago twamubonye igihe kirekire. Na amanota 7 n'igice agomba guhabwa ubu ni Ramadan n'ibizi. Abandi barimo ba Gilbert Mugisha na 6 n'igice. Ubwo muri make ayo niyo manota
abakinyi ba Petke twabaha ubwo namwe murambira amanota mwabahereza bundi ibintu bikorashaho kugena neza mu ngingo zikurikira tugaganira ku byamarozi tayari turi kumwe ibyamarozi turabiganiraho muri tayari mbabwireke icyabaye ndetse n'ibyakurikiye yaba mu nzove no muri APR Football Club ishoronye sawa mukomeze mugubwe neza mugire ibihe byiza tuzegura mu yandi makuru yacu ataha turebera hamwe byinshi bitandukanye by'umwe ari iyo ngingo y'amarozi.